Abantu mwese ndabashuje mbifurije icyumweru cyiza cyo ku tariki ya 22 ukumena gashyingo. Mbifurije icyumweru cyiza, tumeze neza, twaje mu misa. So because abantu mwese muri kuri YouTube channel yanjye, ndabifuriza iminsi myiza ibabere y'umugisha. Tufite ibikorwa byinshi bitandukanye nkanjye ngabiro TV show, tufite ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye. Muri iminsi ntitwari turi gukora cyane, ariko tugiye gukora ibindi bitendo bitandukanye, tubaha indi mizigo myinshi cyane tugomba kubaha.